tuzahura n'ibigeragezo na Yesu yarabivuze. Yavuze muri isi muzahura n'ibigeragezo, ngo ariko nimutinye kubera ko natsinze isi. Iyi si irimo ibigeragezo. Reba ibintu turimo gucamo byose, ibihe bibi bya covid ni ibigeragezo bikomeye cyane, binanije itorero abantu ntibagiterana, biragoye kugira ngo abantu bahure. Urumva ko iyo yose n'imigambi yose ya Satani kugira ngo ace intege benshi, ariko abazi Imana yabo baguma bomatanye nayo. Iyo bamaze kwitsinda rero iyo exam uhitugira amavuta y'Uwiteka. Nkuko yavuze example, Daniel yari afite amavuta ariko ntago byabujije yuko byabigeragezo bimukoraho. Byaramukozeho ariko nta ngaruka yamugizeho. Ni kimwe nk'iyo baguteye vaccine ya covid kugeraho ariko nta ngaruka ikugiraho. Nicyo nashaka kuvuga, nugira ayo mavuta y'Imana uzaba ukingiwe, ariko niba zabuza ko Satani agutera, ariko nta ngaruka uzagira za Satani. Yesu ashimwe. Shalom shalom, turabasuhuza inshuti zacu zo muri Alpha Foundation Family Ministry. Twari tumaze iminsi tutaboneka, ibintu bya covid bigenda bitubuza uburyo twashobora gukora recording neza, ariko turacyahari, turi kumwe muri aka kanya na Yan, turi kumwe, turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Reka tumaze dusenge, two twizeye ko namwe aho muri kuma gukurikira hacyari ibyiringiro ku bazima. Niyo mpamvu rero natwe dushima Imana, niyo tangiro niyo herezo rya byose, kandi izahora ishimwa muri byose. Mana data, Mana ikomeye, tugushyize hejuru, tuje imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, tugushima ko waturinze ukarindana buri wese urimo kutwumva muri aka kanya, ukaturinda nk'umuryango. None no muri aka kanya ukabongeye kudushoboza kugira ngo twongere gukora iki kiganiro. Turagusaba kugira ngo ibivugwa hano byose, ibikorwa hano byose biguheshe icyubahiro, ndetse uteguye n'umutima wa buri muntu wese uri uzumva iki kiganiro, kugira ngo mwami azabone icyo arakeneye mu buzima bwe. Umuhishurire ubushake bwawe ku buzima bwe, kandi Imana sorose umwibuke mu byo akeneye. Urakoze ko twumvise, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Turishimye cyane kongera gusangira namwe ijambo. Uyu munsi turaza kuvuga ku magambo twagiye dusangira mu kwezi kwa kabiri kose, ariko turabivuga muri makeya, ariko ingingo nyamukuru zagiye zifata zireba buri cyumweru, noneho tubihurize hamwe. Imana yacu ishimwe. Ku kwezi kwa kabiri nabo twakoze gukora ikiganiro cya Alpha Foundation Family Ministry, ariko ubu ngubu turakora kwa kabiri, noneho uko iminsi izakurikira imbere tuzakora n'ibiganiro byo mu kwezi kwa gatatu, kuko ubu ngubu noneho dufite mu buryo twahura n'uburyo twashobora gukoresha ibyuma tugasohora ijambo ry'Imana. Ngo ntabwo tugira isoni ryo kwamamaza ubutumwa bw'Imana, kuko ni imbaraga kuri buri muntu wese wizera, ni imbaraga zo gukizwa kuri buri muntu wese wizera, ni imbaraga zibohora, ni imbaraga zikiza indwara, ni imbaraga zikura mu cyavu zikicaza hamwe n'ibikomangoma. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Turashima Imana yabanye natwe. Tudatinze reka tujye mu ijambo, tubanze twibukiranye rya jambo tugenderaho muri uyu mwaka. Ijambo tugenderaho muri uyu mwaka, mwibuke ko riri muri Mika 6:8. Haravuga ngo yewe mwana w'umuntu we, wowe wishyiremo izina ryawe, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Icya mbere ni ugukora ibyo gukiranuka, icya kabiri ni ugukunda kubabarira, icya gatatu ni ukugendana n'Imana yawe wicishije bugufi. Ibyo bintu bitatu iteka tuzajya tubyibutsa, buri cyumweru turabyibutsa, buri kwezi ko gutangiye turabyibutsa, kugira ngo twibuke icyo Imana dushakaho muri uyu mwaka. Iyo niyo jambo Imana yaduhaye tugenderaho muri Alpha Foundation Family Ministry. Wowe wa mwana w'umuntu we, icyo Imana igushakaho ni iki? Ko yakweretse neza, ukaba uri muzima. Ibyo bintu bitatu: gukora ibyo gukiranuka, gukunda kubabarira, kugendana n'Imana ariko wicishije bugufi. Ibyo bintu nubikora uzashobora kugera aho Imana igushaka. Twanavuze yuko umwaka ugitangira ko kugira ngo dushobore kuzuza izi nshingano koko Imana yadusabye, dukeneye kwita ku bintu bitanu.
ku buzima bwacu ku mubiri wacu. Icya mbere ngo urinde umutima wawe kurusha ibintu byose, nicyo kintu cya mbere. Icya kabiri, urinde ururimi rwawe, kuko ururimi rwacu rushobora ngo ni nk'inkota ishobora kwica cyangwa igakiza. Reka ururimi rwawe rujye ruhora rutanga umugisha. Icya gatatu, urinde umunwa wawe. Buryo warenze n'umunwa wawe n'ururimi ntirwavuga, kuko iyo ufunze umunwa ntabwo ururimi ruvuga. Ibyo bintu birajyana iteka. Ariko akenshi burya umuntu uvuga ibivuye mu mutima. Iyo warinze umutima ni wo ugomba kurinda ko kurusha ibintu byose. Hanyuma ururimi, hanyuma umunwa, ibyo birajyana. Ikindi cya kane twavuze mu migani, aho ngaho biri muri mu migani, urinde amaso yawe, ibyo ureba. Aho ujya ubona byinshi, hari ibyiza ubona, hari n'ibibi, ariko Imana niba yaraguhaye amaso, jya ugerageza kuyakoresha iby'Imana ishaka. Urebe iby'Imana ishaka. Amaso yawe uyarinde kureba ibidahesha Imana icyubahiro. Ikindi cya gatanu twarangiriza twavuze tugomba kurinda cyane cyane ni ibirenge byacu. Ibirenge byacu niyo bitujyana ahantu hose. Ntabwo umuntu wawe wajya kuvuga ibirenge bitakugejeje aho ugomba kujya kuvugira. N'umutima ni wahagera. Ariko ibirenge byacu bisabwa kugira ngo byambare inkweto zo kuvuga ubutumwa. Aho tugiye hose tugomba kugenda nk'abavuga butumwa. Ibyo bintu bitanu nubirinda, ukagendera mu gukiranuka, ugakora ibyo gukiranuka, ukagendana n'Imana, uzashobora kurangiza neza uru rugendo. So nagira ngo mbanze mbibutse gatoya ibintu bitanu tugomba kurinda mu buzima bwacu, mu mubiri wacu, kugira ngo dushobore gusohoza za nsingano Imana dushakaho. Gukora ibyo gukiranuka, gukunda kubabarira, no kugendana n'Imana twicishije bugufi. So kwari kugira ngo tubibutse muri makeya intego yacu yo muri uyu mwaka nk'abantu bo muri dusangira ijambo muri Alpha Foundation Family Ministry. Ibintu bigendera mu muryango wawe, gahunda zawe zose, projet zawe zose zizacamo, uzahabwa umugisha. Amen. Hari icyo kuvugaho cyangwa dukomeze mu ijambo? Wabivuze. Okay, sawa. Noneho rero ukwezi kwa kabiri kwari ukwezi kwiza cyane. Imana ishimwe ko yabanye natwe tukaba twarakurangije. Kwari gufite ibyumweru 4 byuzuye iminsi 28. Icyumweru cya mbere twavuze ku byo kuguma muri Yesu twera imbuto zo gukiranuka. Cya kabiri tuvuga ngo twitegure kuzataha. Turi muri Yesu bidufasha kwitegura kuzataha aho Yesu yagiye kudutegurira, twiyambura ibitunaniza byose. Iki cyari icyumweru cya kabiri. Ariko kugira ngo tubigereho dutumbiriye Yesu. Cya mbere tugume muri Yesu, kuko ibihe ni bibi. Utari muri Yesu azasigara inyuma. Twera imbuto zihoraho zo gukiranuka. Hanyuma twitegure gutaha, twiyambura ibitari iby'Imana. Icyumweru cya gatatu bavuze ngo muri uko gukomeza kwitegura tugomba kwirinda. Bya bintu twavuze ko ugomba kurinda, ukirinda ibisindisha, ibituma usinda ukibagirwa aho uri, ukirinda ibigusinziriza mu buryo bw'umwuka, kuko umuntu yasinziriye aba ameze nk'uwapfuye. Uwo rero nta buzima aba agifite muri we. Icyumweru cya kane twavuze yuko ngo muri urwo rugendo tuba turimo kugenda tugomba kwihangana, tukihanganira ibigeragezo, kwihangana n'imbuto y'Umwuka Wera, kubera ko muri iri rugendo tuzarwanwa n'umwanzi Satani. Ariko ngo twambare intwaro zose z'umwuka, nituba twambaye kamere y'Imana tuzarangiza neza. Ibyo nibyo tugiye kuganiraho muri aka kanya. Duhereye ku cya mbere rero turasoma muri Yohana igice cya 15 umurongo Yohana igice cya 15 kuva ku murongo wa 4. Haravuga ngo mugume muri jye nanjye ngume muri mwe, nkuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri jye. Ni jye muzabibu, namwe muri amashami. Ugume muri jye nanjye nkaguma muri we. Uguma muri jye nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi,
kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umurongo wa 7, nimuguma muri jye amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo nibyo byubahisha data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Noneho tujye noneho ku murongo wa 14, ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Singibita abagaragu kuko umugaragu atazi ibyo shebuja akora, ahubwo mbese inshuti kuko numvise kuri data byose, ibyo numvise kuri data byose mbamenyesheje. Nimwe simwe mwanoranije, ahubwo nijye wabatoranije, kandi mbashyiriraho kugira ngo mugende mwera imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye akibahe. Imana yacu yakucyubahe. Iki cyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa 2 nibyo twaganiriyeho, tuvuga yuko ishami kugira ngo rishobora kwera imbuto nuko riguma rifashe ku giti. Iyo rivuyeho ntabwo rishobora kwera imbuto, kuko ribona amazi avuye ku giti. Niko bimeze natwe iyo turi muri Yesu. Iyo turi muri Yesu tukagumamo, kandi yabitubwiye neza ngo ijambo rye rikaduguma muri twebwe. Ijambo rye mbese niryo rituma tuguma tumufasheho. Imana yacu yabwe icyubahiro. Isi irimo guca mu bihe bikomeye cyane. Abantu benshi basubiye inyuma, abantu benshi bizeraga bavuye mu byo kwizera kubera gucika intege, kubera ibibazo bahuye nabyo. Ariko ijambo ry'Imana ryongera rikatubwira ngo tugume muri Yesu, kuko aho ngaho niho dushobora kwera imbuto. Kuko rya shami rifashe ku giti rigafoma y'amazi ava mu giti, niryo rizashobora kwera imbuto, kandi izo mbuto zikerera igihe mu gihe gikwiriye. Mu izo ngizo abo ngabo ngo nibo bubahisha data, abo bera imbuto zihoraho iteka. Iki ni igihe isi igomba kubona imbuto zacu, inshuti zanjye. Iki ni igihe isi ikeneye kubona diferanse hagati y'uko y'abana b'Imana n'abatari abana b'Imana. Ntabwo mvuga iby'idini, simvuga aho usengera cyangwa hana, oya, bigomba kugaragarira mu bikorwa byacu, kuko imbuto ziragaragara. Ntabwo ari ikintu cyihishira. Imbuto ni nkeya ziba munsi y'ubutaka, inyinshi akenshi ziragaragara. Hari izindi mbuto ziba munsi y'ubutaka nk'imyumbati, ibijumba, ibintu bibaho. Ariko ubundi imbuto nyinshi cyane ziba zigaragara, ntabwo zihisha. Nibyo rero Imana itwibutsa muri iki gihe. Nubwo isi irimo guca mu bikomeye cyane, Imana yatubwira ngo tuyigumeho, kuko nituyigumaho niho cyonyine, nicyo cyonyine kizashobora kudushoboza kwera imbuto. Nituguma muri Yesu nawe akaguma. Niba uri muri Yesu rero gumamo neza. Mbere yuko yani nawe agira icyo abivugaho, ariko urabona ko Yesu yahise abwiye intumwa ze, yari hafi kugenda. Yesu yari hafi gusubira mu ijuru, ngo ntabwo mukiri abagaragu, mwabaye inshuti zanjye, kuko namaze kubabwira ibyo data yantumye byose. Mugende rero, simwe mwanoranije, n'igihe wabatoranije. Yesu niwe wagutoranije, niwe wagutoranije kugira ngo were imbuto. Yagutoranije kugira ngo umugumeho, yagutoranije ngo umushake kugira ngo munyoterwe, aho guhora umushaka kugira ngo were imbuto zikwiriye. Numugumaho rero uzera imbuto. Ngo mugende rero mwere imbuto, no kuva muri uru rugendo tuba turimo kugenda. Ntabwo imbuto tuziyera munsi umwe cyangwa iminsi ibiri, zigomba guhoraho nk'uko Imana yabitubwiye. Reka nawe agira icyo abivugaho, turahita dufata icyumweru cya 2. Murakoze. Nk'uko yari yabivuze yuko tugomba kwera imbuto, ariko dufatanye kugira ngo twere imbuto cyangwa kugira ngo tubone umugisha, tubona ari uko dufatanye n'Imana, dufatanye n'Imana dukora ibyiza, sibyo? Yatanze example nk'uko ishami rifashe ku giti, nako urubuto ntabwo rushobora gukura cyangwa ngo rwere iyo ishami ritari ku giti. Nta mbuto zagaragara ishami ridafashe ku giti. Ni kimwe nk'uko umuntu ntabwo yabona umugisha cyangwa ntabwo yakwera imbuto ku bandi adafatanye n'Imana, atahora asengana n'Imana, adahora avugana n'Imana, adahora akora ibyiza, yerera n'imbuto n'abandi. So iyo uvuye ku murongo w'Imana cyangwa uvuye
uvuye kuri ya nshuti hamwe n'Imana ntabwo ubona wamugisha Imana yaguteganirije uhita ucika. Amen. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Kandi Yesu yavuze ngo muzera imbuto kandi imbuto zigomba guhoraho. Ni ukuvuga ngo imbuto twera zigomba kuba ari imbuto zo gukiranuka. Iyo tugumye kuri Yesu twera imbuto zo gukiranuka. Kuko hari imbuto zishobora kuba atari nziza, ariko twera imbuto nziza kuko twera imbuto zo gukiranuka. Imana yacu yahabwa icyubahiro rero. Abakoze yani icya kabiri, icyumweru cya kabiri twavuze ko muri ubwo rugendo turimo tugomba guhora twiteguye. Kuko Yesu yaravuze ngo umunsi azazira, umunsi azagarukira. Yavuze ngo mu rugo rwa data hari amazu, ngiye kubategurira. Muri Yohana 14. Ngo nimugahagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi. Yaba adahari mbababwiye kuko ngiye kubategurira hanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye. Ngo aho ndi namwe muzabeyo. Kandi aho njya inzira murayizi. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Yabwiraga abantu ati nimugire ubwoba nubwo ngiye kugenda, ariko aho ngiye kubategurira aho muzajya. Niyo mpamvu mbwira nawe uyu munsi reka guterwa ubwoba n'ibyo ubona na za covid n'ibindi byose bishobora kuzazana nyuma yaho, n'ibindi bibazo waba urimo gucamo, ngo wumve yuko utazashobora kugeraho Imana yaguteguriye. Ahubwo Yesu arakubwira ngo guma muri jyewe uko ni jyewe uzagushoboza kugerayo. Ariko muri uko kwitegura hari ibintu tugomba gukora, hari ibintu tugomba kwiyambura. Tubisanga mu Baheburayo 12. Yesu koko idufite amasezerano ko hari aho yagiye kudutegurira. None se kuki ucika intege kandi uzi yuko Yesu yabivuze? Niba yarabivuze rero azabisohoza. Mu Baheburayo 12 igice umurongo wa mbere haravuga ngo, umurongo wa mbere haravuga ngo 12 ngo ubwo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo twiyambure ibituremberera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, tusiganirwaho dutegekwa twihanganye, dutumbira Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Hano iki gice cya 12 mu Baheburayo kiza nyuma y'igice cya 11 bavugaga abantu indwara z'ukwizera. Dusanga muri Bibiliya bagiye bashyira hamwe, aho no bavuga cyane cyane ukwizera, kuko udafite ukwizera adashobora gushimisha Imana. Bavuga ba Mose, bavuga abantu ba Abrahamu, bavuga ba Sara, bavuga ba Rahabu, bavuga abantu benshi. None bavuga ngo none ko tugoswe n'abo bantu bihanganye bakarinda barangiza neza, natwe dutumbire Yesu. Ariko muri uru rugendo twiteguye aho tujya, ariko twiyambure ibintu byose byatuma tutagenda neza muri uru rugendo. Twiyambure ibintu ngo bituremereye. Iyo umuntu agiye mu rugendo aratoranya ibyo agomba gutwara, ariko nanone atwara ibyangombwa. Ntabwo agenda yikoreye inzu yose. Muri uru rugendo rwacu hari ibintu byangombwa tugomba kugenda dutwaye kugira ngo tuzashobore kugera neza aho Imana idushaka, dutumbiriye Yesu. Ariko nanone ngo hari n'icyaha gishobora kutwizingiraho. Hashobora kuba n'ibintu bitwizingiraho byatuma tutagenda neza, byandazana tubuza kugera aho Imana idushaka. Nibyo usanga ibigeragezo byinshi cyane. Ibigeragezo bizabaho, ariko twitegure kandi twumve ko tutari twenyine. Ntabwo tugenda twenyine muri uru rugendo. Mu Baroma 15 umurongo wa mbere hatwereka yuko muri uru rugendo ntabwo tugenda twenyine. Hari umuntu wavuze ngo iyo ushaka kugenda kwihuta cyane ugenda wenyine, ariko iyo ushaka kugera kure ujyana n'abandi. Urumva? Iyo ushaka kwihuta ugenda wenyine, ariko ushobora kugenda wenyine wagera imbere ukagwisara ukikubita hasi ntihagire ugufasha kuko washatse kwihuta. Ariko iyo ujyanye n'abandi ugera neza, uba wizeye neza kuzageraho Imana igushaka. Nta wundi wa mbere tugomba kujyana nawe ni Yesu. Reka kugenda wenyine rero. Ariko noneho Yesu yaduhaye itorero tugomba kujyana naryo. Mu Baroma 15 ngo twebwe abakomeye dukwiye kwihanganira intege nke z'abadakomeye, ntitwinezeze. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi, amukomeze
ko Kristo nawe atinejeje nk'uko byanditswe ngo ibitutsi byagututse byangezeho. Ibyanditswe byose byatwandikiwe kutwigisha kugira ngo kwihangana no guhumurizwa, haleluya, bitangwa nabyo biduheshe ibyiringiro. Nuko rero mwemerana nk'uko Kristo nawe yabemeye kugira ngo Imana ihimbazwe, Imana yacu yabwe icyubahiro. Uru rugendo tugendamo tujya aho Imana idushaka ntabwo turi twenyine, hari itorero ry'Imana. Ntukumve rero ko wagenda wenyine ngo uzagera aho ugera. Reba mugenzi wawe, niba hacitse intege muri ibi bihe, niba hari wasubiye inyuma muri ibi bihe, umufashe kugira ngo mujyane atazarangira, atazasigara inyuma, kuko uwo nguwo nawe Imana izamukubaza, kuko ni umwe mu mubiri wa Kristo. Ndetse n'abataramenya Imana ufite inshingano yo kubabwira ubutumwa kugira ngo nabo bazasobore kuza mu nzira. Imana yacu yabwe icyubahiro. So muri uru rugendo rero hari ibyo twiyambura bituma dushobora kuba twagenda tugareba he, tugatumbira Yesu ari we banze ryo kwizera kwacu, ari udusoza muri uru rugendo ngo dusozwa na Kristo duha imbaraga. Ariko ngo tumenye yuko tutagomba kugenda twinezeza twenyine, ahubwo turebe n'abandi ko turi kumwe, ko twajyanye. Ibi bihe turimo gucamo benshi basubiye inyuma. Gerageza uhamagare wa wundi mwasenganaga, ugerageze uhamagare wa wundi uva ko yasubiye inyuma, unamusengere kugira ngo niba hari intege nke yagize urebe ko wamutera imbaraga. Ko bavuze ngo umubere inyunganizi, wowe ubambere inyunganizi kuko nanjye nakubera inyunganizi. Jewe jyenyine ntabwo nagera we jyenyine, ariko turi kumwe kandi turi kumwe n'Umwuka Wera Yesu yaduhaye. Waravuze ngo bazaduha Umwuka Wera ari we mufasha uzadushoboza. So turi muri Yesu nibyo turera imbuto, ariko hari n'abandi tugomba kujyana twitegura tukiyambura muri uru rugendo, twiyambura ibintu byose byatuma tutagenda neza, hanyuma tugakomeza imbere dutumbiriye Yesu, kuko uru rugendo niwe warutangiye ni nawe uzarurangiza. Niyo mpamvu rero tugomba kureba nk'ikitegererezo, kandi none yaravuze ngo ntabwo azadusiga nk'imfubyi, azatwoherereza umufasha, Umwuka Wera ari uzadufasha muri uru rugendo. Noneho Umwuka Wera akuyobore, akubwire uburyo ugomba kugenda. Rimwe na rimwe hari ubwo tugomba kwihuta, ubundi hari ubwo tugomba kugenda buhoro, ubundi hari n'ubwo tugomba guhagarara. Ibyo rero nabyo ugomba kuyoborwa n'Umwuka Wera. Ntushake kugenda ku giti cyawe cyangwa ugende wenyine, ugomba kujyana n'abandi, hanyuma dutumbiriye Yesu niwe tuzashobora kugerayo. Amen. Amen. Nkuko yatangiye avuga, yavuze ko turi mu rugendo, hari aho tugiye gusanga Imana yacu, ariko muri urwo rugendo turimo hari ibyo ugomba gukora, ari ibyo gukuramo no kwiyambura ikibi cyose, ibintu byose bituma utagera hahandi vuba bikagutinza. Kanange example, iyo ubonye umuntu wa marato uri kwiruka, mu athlete, iyo ari kwiruka ntabwo yambara ishakoshi, kubera ko abazi ko niyambara ishakoshi imutinza kugera aho imutinza cyangwa ikamukurura inyuma kugeza aho agomba kugera vuba. Ni kimwe nkatwe, iyo tutayobowe n'Umwuka, bya bindi Satani aradukurura bigatuma tutegera Imana cyangwa tutagera ku Mana byoroshye. Ukajya usenga, ukarira, ukabona Imana ntabwo igusubije vuba, ukibaza si impamvu ni, ariko impamvu ni uko uba udafite ya connection hagati n'Umwuka Wera ituma kugira ngo ikuyobore aho uca n'aho utagomba guca. Rero muri make icyo ngomba kubwira, ugire connection cyane cyane n'Umwuka Wera, noneho niyo izakuyobora kugira connection hamwe n'Imana. Index iyo nayo Imana ihabwa icyubahiro. So nuvuga ngo twitegure. Cyumweru cya mbere tugume muri Yesu. Nituguma muri Yesu zera imbuto. Muri uko kwitegura tukukuremo ibintu byose bitari ngombwa. Twiyambure, twisuzume. Nuvuga tugomba kwisuzuma buri munsi. Kuko niba hari icyaha kitwizinzeho, niba hari ibindi bituremereye bituma tutagera aho Imana dushaka, tubikureho, dutumbire Yesu, tuzagerayo neza. Icyumweru cya gatatu yanarakoze kiratubwira yuko muri uko kwitegura tugomba kwirinda ibintu byinshi bimwe.
twavuze hari ibyo twiyambura ariko hari n'ibyo tugomba kwirinda. Rimwe na rimwe ugomba kwirinda n'inshuti mbi zatuma uva mu byo kwizerwa. Mu Batesalonike wa mbere igice cya 5 kuva ku murongo wa 4 haravuga ngo, ariko mwebweho bene data ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura, wa munsi Yesu azagarukiraho. Kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa, ntituri ijoro cyangwa ab'umwijima. Nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso, twirinde ibisindisha, kuko abasinziriye basinzira nijoro, n'abasinda bagasinda nijoro. Ariko twebweho ubwo turi ab'amanywa twirinde ibisindisha, twambaye kwizera n'urukundo nk'icyuma gikingira igituza, kandi twambaye ibyiringiro byo kuzabona agakiza nk'ingofero. Ngo kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo, wadupfiriye kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye tuzabaneho nawe. Nuko rero mujye muhumurizanya muhugurana nk'uko musanzwe mubikora. Hariya mu Baroma 15 twabonye ngo ibi byanditswe byose bitubera babiduheye kugira ngo biduhugure, bitwibutse urugendo turimo. Ijambo ry'Imana rigenda iteka riduhugura ritubwira ibihe tugezemo. Habaho guhishurirwa, uko ugenda wegera Imana iguhishurira uko witwara, igaguhishurira uko wifata. So muri uru rugendo rero hari ibintu tugomba kwirinda. Bavuze ngo tugomba ko turi abana b'umucyo, mu mucyo w'Imana niho dukura umucyo. Yesu yavuze ngo turi umucyo w'isi, isi ikeneye umucyo w'abana b'Imana. Niba turi abana b'umucyo rero hari ibintu bitagomba kuzadutungura, kuko umwana w'umucyo wagendera mu mucyo w'Imana, agasabana n'Imana, Imana ikamuhishurira ubushake bwayo ku munsi ku munsi. Ngo twirinde ibisindisha, hanyuma ngo twirinde nanone gusinzira, kuko abasinda cyangwa abasinzira babikora nijoro, babikora iyo bari mu mwijima. Hano ntabwo barimo kuvuga gusinda bisanzwe. Iyo umuntu yasinze bisanzwe, tuvuga abantu banywa inzoga, akenshi iyo yasinze ntamenya aho ari, akakora n'ibintu bitari bityo. Kubera iki? Kuko ntabwo aba agishobora kwikontorora. Umuntu wasinze mu buryo bw'umwuka ni wa muntu ugenda agakora iby'Imana idashaka, kuko ntabwo Satani aba yaramwitwariye akamukoresha ibyo ashaka. Uwo nguwo aba ameze nk'umuntu wasinze, akayoborwa n'umwanzi Satani. Aho kugira ngo dusinde umwuka wera, ijambo riravuga ngo mwuzure umwuka wera. Nimukuzura ibisindisha, ahubwo mwuzure umwuka wera, kuko umwuka wera niwe uzagushoboza kugira ngo ushobore kuba uri soba, ushobore kuba uri maso, iteka uyu munsi butazagutungura, kuko Yesu ari hafi kuza nshuti zanyu. Ntabwo ari amagambo, ari hafi. Hanyuma ariko ngo mwirinde no gusinzira. Abantu basinziriye, iyo umuntu asinziriye ntabwo abaza aho ari. Uwasinze we abarimo gukora ibintu atatekereje, ariko uwasinziriye we ntawe abaza aho ari. Gusinzira rero mu buryo bw'umwuka ni kwa kundi n'Imana ubutazi ko inabaho, cyangwa wavuye mu by'Imana wikorera ibyawe, uba usinziriye. Uba umeze nk'umuntu ufunze amaso kandi uri muzima, ariko warapfuye uhagaze. Twirinde rero ibintu byadusinziriza. Ibintu bisinziriza kenshi mu buryo bw'umwuka bituma udasoma ijambo ry'Imana, bigatuma umucyo w'Imana utakumurikira, bigatuma udasabana n'Imana, bituma udasenga. Ibyo ni ibintu, iyo ibintu nk'ibyo ngibyo bishobora kuba ari akazi, bishobora kuba ari amafaranga, bishobora kuba ari ibyaha, bigusinziriza bikakujyana mu buzima nawe utumva, utazi ko n'Imana ikibaho, ukikorera ibyo ushatse nk'aho Imana itabaho. Abo ngabo niba Imana itubwira ngo twebwe ntituri abo ngabo, ntabwo turi mu basinda, ntituri no mu basinzira. Ngo twebwe twirinde ibyo byose, twambaye iki? Kwizera. Ikintu kizatuma twirinda gusinda, ikintu kizatuma twirinda gusinzira mu buryo bw'umwuka, ni ukwambara ukwizera n'urukundo. Amen. Nk'ikintu kidukingira igituza, nk'icyuma gikingira igituza. Igituza niho hari wa mutima twavuga ko tugomba kurinda. Ni ukuvuga ngo nurinda umutima wawe ukurikije kwizera biva mu ijambo ry'Imana, ariko n'urukundo ugenda ugaragariza abandi, mu mutima wawe uzawurinda gusinzira mu buryo bw'umwuka. Icya kabiri uzakora kugira ngo wirinde, ngo ni ukwambara ibyiringiro
byo kuzabona agakiza nk'ingofero, kwambara ibyiringiro yuko ibyo Yesu yavuze uzabibona, uzarangiza neza. Agakiza tubonera muri Yesu Kristo ni uko agomba kuturanga, aho ugeze hose ukagaragara nk'umwana w'Imana koko. Ibyo ngibyo nubifata bizatuma wirinda gusinda mu buryo bw'umwuka, wirinda gusinzira, ahubwo uzaguma muri alert, uzaguma witeguye iteka, uzaguma iteka uri wa musirikare uhora uri ku izamu, wambaye intwaro zose z'umwuka. Ataruba ngo rimwe ndasinziriye, nusinzira aho ngaho niho umwanzi iteka ngo ahora agenda azunguruka ashaka uwaconshomera. Areba ahita aconshomera ba bandi basinziriye, ba bandi bavuye mu byo kwizerwa, kuko twavuze ngo ibyiringiro byacu biri muri Yesu Kristo. Ngo ntabwo twagenewe umujinya, oya nshuti yanjye, ntabwo wagenewe umujinya. Umujinya wagenewe Satani. Wowe nawe wari utarakizwa, uyu munsi ushobora guhinduka. Ntabwo wagenewe umujinya, ntabwo wagenewe uri mu businzi, mu busambanyi n'ubujura. Wagenewe kuba umwana w'Imana no kuzarokoka, ugakizwa, ugaheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo wagupfiriye, ngo kugira ngo niba turi maso cyangwa niyo twaba twavuye muri ubu buzima, ariko tuzabane nawe igihe cyose. Icyo kintu rero nicyo twavuze aho ngaho, tunakivugaho no ba Filipi 4 ku murongo wa 4, igice cya 4 umurongo wa 4 twabivuzeho mu ba Filipi. Turavuga ngo nyuma y'ibyo ngibyo byose twitegura, umurongo wa 4, ngo mujye mwishimira mu mwami mu minsi yose, umwami wacu iminsi yose. Yewe wowe nongeye kubivuga, mwishime, ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima, ngo nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo. Haleluya. Kugira ngo uzashobore kwirinda neza, ugende muri uru rugendo, uzashobore kuguma muri Yesu, nuko hari ikintu ugomba kuranga, no guhora wishimire mu mwami. Yo kwibishimira mu mwami ni ukuvuga ngo iteka uba wishimiye ko Imana iri kumwe nawe, kandi kutazigera gutererana, ko nibyo warimo gucamo byose izabigukuramo. Hano Paul yabwiraga Abafilipi, yari afunze ari muri prison y'Abaroma ikomeye cyane, ariko aravuga ngo ndababwira ngo mwishime ndetse muhoro mwishimye, ngo niba rero ineza yanyu imenyekana, nirwo rwa rukundo ruri n'umutima wawe. Urukundo ruragaragara hanze, ntabwo ari ibintu bwo mu magambo, rugaragarira abandi, rugaragara mu bikorwa dukora. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose, ko Yesu ari hafi, ngo ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo byose mubibwira Imana. Si ukuvuga ko ntacyo dukenera, ahubwo reka kubiganyira abantu, ahubwo ngo bishyira imbere y'Imana, ubisabira, ubyingingira, ngo icyo gihe nubishyira imbere y'Imana, ngo Imana izakuzuza amahoro yayo. Ariko akenshi ubishyira umuntu, ahubwo umuntu akaguseka akajya kubibwira n'abandi. Nshuti yanjye, ijambo ry'Imana rakubwira ngo ibyo bishyira Imana, ntiwiganyire cyangwa uganyire abandi, ahubwo bibwira Imana, usenga winginga, ngo noneho amahoro ariko unashima, ngo hanyuma amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu atamenya azarindira umutima wanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo. Urumva ko ibyo byose ni ibintu bizarinda umutima wawe. Ayo mahoro ava ku Imana azarinda umutima wawe. Imana ibizi icyo ukeneye, kandi ibizi ibyo ishobora kuba yaguha mu gihe gikwiriye. Ibi nitubikora bizatuma turushaho kwitegura, turushaho guhagarara neza, tugenda twera imbuto, twiyambura bya bintu byose bitubuza kugenda neza, tukazashobora kugera aho Imana idushaka. Ariko twirinde ibyo bitotsi. Benshi basubiye inyuma, benshi barimo gusubira inyuma mu buryo bw'umwuka, barimo gusinzira, ntibamenye ko ari umugambi Satani arimo gukoresha na Antikristo kugira ngo atere itorero ry'Imana, arisubize inyuma, agenda akuremo benshi. Ariko ngo abazi Imana yabo bazakomera kandi bazakora iby'ubutwari. Twirinde rero, tugume muri Yesu, twere imbuto zihoraho, twiyambure ibitubuza kugenda neza, turebe ko tutari twenyine, tujyane n'abandi. Hanyuma twirinde ibintu byose byatuma dusinzira, ari iby'idini. Idini ishobora gutuma usinzira ukagira ngo uri mu Mana kandi utari mu Mana. Ariko ubwo busabane bwawe n'Imana buhoreho, uhora ushima, kandi ibibazo byawe ngo aba ari Imana ubibwira gusa, si abantu bibwira. Amen. Amen. Yes. So icyambere mu ba
Abatesaloniya ya mbere igice cya gatanu 5 kabiri umurongo wa 2 kugeza ku wa 5. Icyo bashaka kuvuga, icyo Imana yashaka kuvuga nuko tugomba kwireba ese tukareba ese tukireba tukareba ese ibyo dukora nibyo, ese duhagaze mu mwanya imbere y'Imana. Ikindi apana kwireba wenyine ukareba n'abandi. Mu gice cya 5 umurongo wa 10 ukamanuka ku murongo wa 10 ukaba ngiye kubivuga mu ma steps. Hari ama steps 5. Step ya mbere ni ukubanza ukiexamine ukareba ese mpagaze mu mwanya imbere y'Imana. Step ya kabiri ni ukuvuga ese ndayoborwa n'umuka cyangwa ndayoborwa n'umuka wa Satani. Ukabanza cyangwa uriyobora muri urwo rugendo. Ariko iyo uyobowe n'umuka wa Satani ubu ni nka wa muntu nko wavuze uba usinze mu muka. Ni ukuvuga ntabwo uzi igihe, ntabwo uba witeguye muri urwo rugendo. Step ya gatatu step ya gatatu urangije ni ugutangira gusaba Imana imbabazi kugira ngo ujye usubire kuyoborwa n'umuka. And step ya 4 ni ugutangira kugira ngo mbere kwa kundi wasindaga mu muka ugasanga uri wenyine, ntabwo ukiri kumwe n'Imana neza, none ugatangira warangiza gusaba imbabazi nk'uko yabivuze, ututangira kugira amarelevation amahishurirwa y'Imana. Kubera iki? Kubera ko wagarutse muri ya nzira y'Imana. Noneho kubera ko Imana yabonye ko uri mu nzira yayo, igatangira kukubwira amabanga yayo, ukanayahereza n'abandi kugira ngo bave muri ya nzira mbi bajye mu nzira nziza, kugira ngo bagere aho bagomba kugera neza kandi kuri. Ya gatanu step ya nyuma wabivuze nayo. Imana ihabwa icyubahiro. Icyumweru cya 4 twavuze ko mwibuke ko icya mbere twavuze yuko ari ukuguma muri Yesu tukera imbuto, kandi imbuto zihoraho, imbuto z'urukundo, kandi ko atari twebe ku bwacu, nuko tuba tugumye muri Yesu niwe utuma dushobora kuba twabikora. Icya kabiri ariko kugira ngo tubikore tugomba kuba twitegura muri urwo urugendo turimo, ko hari aho Imana yaduteganije tugomba kujya, tukirinda ibintu byose byatubuza tutagenda neza. Ni ukuvuga ngo ibyo tugomba kwitwaza ni ibidufasha kugenda neza muri uru rugendo. Icyumweru cya 3 twirinde ibyadusindisha cyangwa ibyadusinziriza bigatuma tuva muri iyi nzira. Icya 4 rero aricyo cyarangije icyumweru ukwezi kwa kabiri, twaravuga ngo muri uru rugendo nibyo tufashe kuri Yesu, turajyana nawe, dufite umwuka wera yadushoboza, turiyambura ibitunaniza, turirinda, ariko tugomba nanone no kwihanganira ibitugerageza. Twambaye iki? Kamere y'ubumana. Iyo kamere y'ubumana nta handi iva ni muri bwa busabane n'Imana, duhesha Imana icyubahiro mu byo dukora byose. Nicyo kintu cya 4. So nuba muri uru rugendo tugendamo ntabwo ari urugendo rworoshye, ni urugendo Imana yaduhamagayemo, ariko hari n'umwanzi Satani uza turwanya kugira ngo tutarugendamo nk'uko bikwiriye. Ni uza akagucanganyisha, akagutera ubwoba nk'ubwo arimo gutera isi yose. Ariko twasomye muri Petero wa mbere igice cya 3 ku murongo wa 8 haravuga ngo igice cya 4 umurongo wa 12 ngo bakundwa mwe gutangazwa n'ikome ryo kubagerageza riri hagati yanyu ngo mumere nk'abagushishana, ahubwo munezerwe nuko mufatanije imibabaro ya Kristo, kugira ngo muzanezerwe mwishima bihebuje ubwo ubwiza bwe buzahishurwa. Ubwo mutukwa babahora izina rya Kristo murahirwa, kuko umwuka w'ubwiza aba ari kuri mwe,
nawe ari we mwuka w'Imana. Amen. Ngo ariko umuntu nababazwa azira kuba mu Kristo ntagakorwe n'isoni, ahubwo ahimbaza Imana kubw'iryo zina. 18 19. Nuko rero ababazwa nuko nk'uko Imana ibishaka nibabitse uwo muremyi wo kwizerwa ubugingo bwabo, bagumye bakore neza. Amen. Hano Petero arimo kubwira abana b'Imana, ubwoko bw'Imana, yuko muri uru rugendo nibyo koko. Niyo mpamvu bavuga ngo ntidutangazwe n'ibigeragezo ducamo, byabayeho n'ibindi bizahoraho. Ngo ariko niba bize ntitwumve ko twagushyijishana, ntitwumve yuko ari ishyano ryaguye ko covid yaje, ko kuzaza n'ibiruta covid. Ngo ahubwo tunezerwe kuko nidufatanya muri imibabaro nk'uko Yesu twafatanije nawe, ngo tuzafatanya nawe mu munezero igihe azabagarukiye. Nuba ngo nidufatanya tukihangana muri ibi bigeragezo ducamo, tukarangiza neza, tukagera imbere y'Imana twarangije urugendo neza, tuzahabwa ingororano. Hari ingororano igutegereje rero. Niyo mpamvu uvuga ngo ntucike intege, ahubwo komera. Ngo ubugingo bwawe niba uca mu bigeragezo ukababazwa kubera Kristo, niba ari kubera Kristo, ngo bubike muri Kristo, ngo uwike mu ubwo bugingo bwawe, kuko ari we wenyine wagushoboza guca muri uru rugendo. Danieli ntabwo yari gushobora gutsinda ikigeragezo atagiciyemo. Yatsinze, yagiye mu rwobo rw'intare kugira ngo bigaragare yuko yatsinze asohokamo. Ba bandi ba Meshaki na Shadraki na Abednego bagiye mu muriro, niho Yesu yabasanze, bavamo badahiye. Nawe byirimo gucamo ubu ngubu ntukumve yuko wagushije ishyano, kuko umwuka w'Imana ari kumwe nawe, ahubwo bizaterwa nuko uzitwara. Amen. Uzitwara gute rero? Ukeneye kwambara kamere y'ubumana. Danieli yari yambaye kamere y'ubumana, yeraga imbuto zikwiriye. Ba Meshaki na Shadraki na Abednego bari bambaye kamere y'ubumana, niyo mpamvu bageze mu muriro ya Mana irigaragaza. Imana yacu icyubahiro. Sorry. Ngo ubuntu n'amahoro muri Petero wa kabiri, urwandiko rwa kabiri igice cya kabiri cya mbere, ngo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe, mubiheshwa no kumenya Imana na Yesu umwami wacu, kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose. Urabyumva? Ibintu byose bizana ubugingo no kubaha Imana, tubiheshejwe no kumenya neza uwaduhamagarishije ubwiza bwe n'ingeso ze nziza. Ibyo nibyo byatumye aduha ibyo yadusezeranije by'igiciro cyinshi, bikomeye cyane, ngo kugira ngo bibatere gufatanya na kamere y'Imana, mumaze guhunga no gukira no kononekara kwazanywe mu isi no kwifuza. Haleluya. Imana yacu icyubahiro. Ngo rero nitumara kuhagarara neza muri ibi bigeragezo, tukabyihanganira turi kumwe n'Imana dutumbiriye Yesu, ngo ubuntu n'amahoro y'Imana bizagwira muri twe. Tuzabiheshwa n'iki? N'umwami wacu Yesu Kristo, no kuba twamenye Imana na Yesu umwami wacu, kuko imbaraga ze z'ubumana ziba zatangiye kugukoreramo. Iyo ufashe kuri Yesu, imbaraga ze z'ubumana zitangira kugukoreramo. None izo mbaraga z'ubumana zikagushoboza gutsinda ibigeragezo Satani yagushyira imbere, ibyo ari byo byose. Ndasubiramo neza. Iyo womatanye na Yesu, wera imbuto zo gukiranuka, icyo gihe imbaraga ze z'ubumana zikorera mu buzima bwawe, ugashobora gutsinda ibigeragezo byose umwanzi yaguteza. Reka rero imbaraga z'ubumana zikorere muri twebwe, kuko izo ngizo nizo zidushoboza kugenda muri uru rugendo tukazashobora kurangiza neza. Ngo ibyo nibyo byatumye aduha ibyo yasezeranije by'igiciro cyinshi, bikomeye cyane, kugira ngo bibatere gufatanya na kamere y'ubumana. Haleluya. Mumaze guhunga iki? No gukora kononekara kwazanywe no kwifuza muri iyi si. Kwifuza iby'abandi, kwifuza imbibi, kwifuza kugira abandi nabi, nibyo byazanye kononekara turimo kubona, nibyo byazanye covid. Ariko turahari nk'abana b'Imana kugira ngo isi imurikirwe. Turahari kuko twambaye ubumana, twambaye imbaraga z'ubumana. Reka usuzume urebe ibintu byose byatuma imbaraga z'ubumana zitagaragara muri wowe, usobanukirwe yuko uri umwana w'Imana, kandi usobanukirwe ko ufite imbaraga z'ubumana muri wowe. Ngo ibi ari byo bituma mugira umwete. Icyambere, kwizera wongereho ingeso nziza, ingeso nziza wongereho kumenya, kumenya wongereho kwirinda, kwirinda wongereho kwihangana, kwihangana wongereho kubaha Imana,
kubaha Imana wongereho gukunda bene data, gukunda bene data wongereho urukundo, kuko ibyo nibiba muri wowe bikabagwiriramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza. Ngo nicyo gituma rero mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu, kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato, ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo ariwe mwami n'umukiza wacu. Ibyo bintu uza kubisoma mu gitabo cya kabiri cya Petero igice cya mbere, uve ku murongo wa mbere ugeze ku murongo wa 11, uraza gusobanukirwa neza ibintu ukeneye kugira ngo bigaragare mu buzima bwawe. Ibyo wongera ku kwizera, hari ukugira neza, hari ukukunda, hari urukundo, hari ukubaha Imana. Ibyo byose nagiye nsoma ahangaha, ntabwo nirwa bisubiramo, ariko icyo nshaka kubwira ni iki, niba kurangiza ni ukuvuga ngo ibi byose nubikora uzabaho ubuzima buhisha Imana icyubahiro. Iyo duhesheje Imana icyubahiro, nayo yihisha icyubahiro mu buzima bwacu. Igikundiro cyayo kitugumaho kandi kigagumaho iteka ryose. Nshuti yanyu, reka ubuntu n'amahoro bw'Imana bigwire muri wowe. Niba byose twavuze ahangaha ibikorwa byiza by'urukundo bigwire mu buzima bwawe, hanyuma kamere y'Imana igenda yiyubaka mu buzima bwawe. Kamere yawe yatuma gucika intege, yatuma uva mu by'Imana, yatuma gusinzira mu buryo bw'umwuka, yatuma udasenga, yatuma udasoma ijambo ry'Imana, yatuma utavuga ubutumwa. Iyo kamere izagenda ivaho, kuza wambaye kamere y'ubumana aho uri hose ubeho kubw'icyubahiro cy'Imana. Reka yanagira icyo avuga, hanyuma nawe ndaza turangiza, kuko icyo cyari icyumweru cya 4 cy'ukwezi kwa 2. Twihanganire ibitugerageza, twumve ko turi twenyine. Ntabwo hacitse ibikuba, kuko covid yaje, si ibikuba byacitse, hari n'ibizaza bikomeye. Ariko Imana niba Uwiteka ari ku ruhande rwacu, umubisha wacu yabane, kuko dufite kamere y'Imana. Iyi kamere y'Imana izatuma dukora ibikomeye, kandi izatuma tugera aho Imana idushaka. Amen. Akoze. So muri make ibi bintu byose mubona hano, za covid, ama business yahagaze, ntukagire ngo ibintu byose ucamo ubona ko bitari guca mu nzira washakaga. Byose aba ari examen Imana ibiri kugucishamo kugira ngo irebe se uracyafite kwa kwizera muri njyewe, ese uracyanyizera yuko ibintu byawe byacamo. Ikindi nshaka kuvugaho, iyo wagize ayo mavuta utangira kwera imbuto mu bandi, utangira gukora n'ibyiza, ugasanga ubereye imbuto n'abandi, n'abandi bakuvugaga nabi bazagira umugisha kubera wowe. Amen. Ikindi ni ibyo ngibyo muri make nashaka kuvuga muri iki gihe cya covid, yuko tugomba kugira amavuta y'Imana. Ariko ayo mavuta y'Imana ntabwo aza gutya, aza ari uko wamaze gutsinda ya examen yo guca muri bya bigeragezo ukabitsinda, kubera ko ufite kwa kwizera gukomeye. Iyo ufite kwa kwizera gukomeye, Imana itibona ko uyu mwana wanjye reka mwambika amavuta y'Imana, aho agenda hose azabere umugisha abandi bose, ndetse n'abamwangaga bose bazagira umugisha kubera we. Amen. Imana yacu icyubahiro. So iyo dufite kamere y'Imana tuba dukingiye. Imana igomba yani. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Turimo kugenda turangiza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, kandi tubakangurira kuguma ku Mana koko. Mugume muri Yesu, mugume mwera imbuto, kuko hari ingororano ibateganirije. Ndarangiza nsoma mu Filipi 4 igice cya 8. Sorry. Ngo ibisigaye bene data, urebye twavuze byose, ibisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, nihaba hari ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe, aba ari byo mwibwira, aba ari byo wibwira mu mutima wawe. Ibihe iby'ukuri, kubaho, gukiranuka, ibiboneye, iby'igikundiro, ni muri Filipi 4 igice cya 8. Twavuze byinshi, ariko byose ahangaha akantu karabishyira hamwe.
kwezi kwa kabiri kwararangiye, ubu turi mu kwa gatatu, turacyakomeje urugendo, ariko twashaka kugira ngo tubasangize iyi video kugira ngo ibafashe, ibibutse ibyo twaganiriyeho mu kwezi kose, kandi bakomeze kugira ngo dusobanukirwe ko hari urugendo turimo, ariko kugira ngo dushobore kuzarurangiza neza no kuguma twomatanye na Yesu Kristo bihereye mu mwuka wera. Nkuko yani yavuze ati umwuka wera ni nka pilote ni utwaye iyo ndege, tukaba turi kumwe nawe, iyo ndege izagiza ni uza aho tujyana, ni uza ukuntu azatugezayo, kandi niba turi muri Yesu turi mu nzira tuzamenya ukuri, kandi ukuri ko kuzatubatura. Imana ikomeze ibagirire neza. Turangiza ndagira ngo ngufashe wowe wumvise iri jambo rwa mbere. Ushobora kuba utarakizwa, ukizwa no kuvuga ngo kwemera mu mutima wawe ko Yesu yagupfiriye ku musaraba kubera ibyaha byawe, ukabyatura n'akanwa kawe, icyo gihe ugasaba imbabazi z'ibyaha byawe, arakubabarira, araza akaba mu mutima wawe, hanyuma akaguhindura umwana w'Imana. Buhoro buhoro ugenda uhinduka, ukazabona noneho ya kamere yawe y'ubumuntu ihindutsemo ya kamere y'ubumana igushoboza gukora ibyiza. Reka rero ngufashe gusenga wowe ushaka gusubiramo iri sengesho, uvuge ngo Mana Data, sobanukiwe iby'urukundo rwawe, none mfashe umwanzuro, nemeye ko uza mu mutima wanjye, Mwami Yesu, nemeye ko wamfiriye ku musaraba, ukamena amaraso yawe ku bwanjye, none mbabarira, ndakwakiriye umutima wanjye nk'umucunguzi wanjye n'umwami wanjye. Ibyaha byanjye ubimbabarire, izina ryanjye rive mu gitabo cy'urupfu, ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze kunyumvise, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Wowe rero ufuze iri sengesho, ubaye umwana w'Imana, ubaye natwe turi kumwe mu rugendo, tuzagufasha ko twavuze ngo abakomeye bajye bafasha abafite intege nke. Ubu nukivuka mu buryo bw'umwuka, ukeneye gukura, ukeneye kwegera abantu bakuze mu buryo bw'umwuka bakagufasha. Amagambo duhora twohereza buri munsi y'umugati w'ubuzima, niba ukeneye ko turi kohereza ibyo jambo kugira ngo rifashe gukura mu buryo bw'umwuka, nimero zacu uzazibona kuri screen, uzatwandikire. Ndetse niba hari n'umuntu wagiye afashwa n'ibi biganiro byacu ndetse na byo muri Alpha Foundation Family Ministry, cyangwa n'uwafashijwe afite ubundi buhamya buva mu isengesho ijambo duhora tubohereza buri munsi, umugati w'ubuzima wa Daily Bread, mujye mudusangiza ubwo butumwa kugira ngo tubwire n'abandi. Hari uwamuye ko afite ubuhamya bukomeye cyane Imana yamukoreye kubera ijambo agenda yumva, turimo kubushyira hamwe kugira ngo noneho rimwe tuzagerageze noneho tunabubabwire, cyangwa nabo tubabasharinge, tubabasangize, mwumve ibyo Imana irimo gukora. Imana irimo gukora ibintu bikomeye cyane, kandi iracyakora kuko yari iri kukiri. Wewe wari waracitse intege, usubizwemo imbaraga. Wewe wari urwaye, akira gukira mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Wewe wari wihebye, akira guhumurizwa kuvuye ku Mana. Wowe wari wasubiye inyuma, subizwamo imbaraga, umenye ko ufite kamere y'Ubumana, wikureho ibyagusubizaga inyuma. Niba ari inshuti mbuzireke. Hanyuma mbasabiye umugisha mwese, Imana ikomeze ibane namwe, ikomeze ibane namwe mu byo mukora muri uyu mwaka, ibagure mu byo mukora byose. Wibuke iyo ijambo tugenderaho ngo ukore ibyo gukiranuka, ukunde kubabarira, hanyuma ugendane n'Imana wicishije bugufi. Ibisigaye bindi Imana izabikora. Imana ibahe umugisha. Tubifurije icyumweru cyiza. Turakomeze ubutumwa muri uku kwezi kwa gatatu, tuzongera tuganire ubutaha. Murakoze. Bye. Bye bye.